Murakaza neza mwese kuri channel ya Naomi na Dadu. Uyu munsi rero nkuko mubibona turi mu kazi, nkuko mubisanzwe mubizi ndacyarwaye ndacyarembye na mwuka mfite. Uyu munsi rero tugiye gukora imisatsi, tugiye gukorera umustari wanyu Simbi Modo. Ni umushuti wanjye kuva kera, twatangiranye gukora imisatsi nkamukorera kera kera cyane. Aza kugira imisatsi ariko arayogosha kubera impamvu ziwe, araza kubibabwira. Uyu munsi rero yaragarutse tutangiye kumukorera imisatsi, n'ubwa kabiri tugiye kumukorera, ariko araza kubabwira uko bimeze. Agira umusatsi mwiza kandi ukamubera, ari natirere, agafunga shino, bikaba byiza. Turaza kubibereka nango rero, ndi bwizime mu magambo. Turagenda tubereka, dufite shampo, dufite amavuta, dufite vitamine. Uko muri kubibona turi mu kazi, turagenda tubereka uko bikurikirana. Nawe niba rero ukeneye gukoresha imisatsi, ni karibu, turakwakira neza. Murakaza neza kuri salo ya Naomi Nani Damanaco. Yeah, welcome. Hello. Abakiriya ba Naomi, mumeze mute? Nkuko mubibona rero turi muri salo kwa Naomi, tukaje gukoresha imisatsi. Natangiye yo gukoresha imisatsi ya nati yo gukora yo gutunga imisatsi ya natirere muri 2020, ariko nza kugeraho numva ndashaka gucenjinga look. I changed the look, ndakaye imisatsi ndayikata, nabo barandakarira byatari. None nagarutse, tugiye gutangira journey. Follow me for the journey. Nawe urimo gushaka imisatsi ya natirere iri healthy, iri myiza, welcome.
nanone murakaza neza nkuko mubibona nyine twasoje kumukorera imisatsi isimbi modo wanyu muramukunda cyane yego ndabizi rero nkuko mubibona rero twamukoreye ikirere twamwongeje mu mutwe tumushyiramo vitamine ya 5 ni vitamine ituma umusatsi woroha ukagira imbaraga ukabyibuha kandi twanamwogoshe uduproduwi yari afite niyo mpamvu mwenda muri kubona wabyumbye cyane ariko ira ni natirere yiwe twamwogejemo tumushyiramo vitamine ya muri kasike arongera ajya koga tongera tumushyiramo amavuta n'ibiki byose azana imbere turamusesha ntabwo twagiye tubyerekana ariko nuko urabyarangiye mubibona neza rero rirwariye ntabwo mfite umwuka mwinshi wo kuvuga ariko nk'uko mwabibonye twatangiranye urugendo none turasozanyije imana iwe umugisha cyane make sure ko wakoze subscribe ureba kino kiganiro cyose kirangire kandi turabakunda cyane thanks so much for watching thank you